Yesu ashimwe, ndabashuje mu izina rya Yesu. Nitwa Mbarushimana John, nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza. Ndasuhuza mwebwe mwese mudukurikiye, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, mwese tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Reka dusenga Imana. Imana, turagushimiye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Ntabari twebwe izina ryashyirwe hejuru. Umwuka wera dushyigikire n'abagiye kumva ijambo ryawe rikize imitima, rikize n'ubugingo. Ndyambaje neze mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen. Reka rero tuganire ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Habakuki, ibice ni 2. Turahera ku murongo wa mbere. Haravuga ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira, kandi nzarangaguza ndeba aho ari, numva icyo ambwira. Nuko nzasubiza kubw'icyo namuganyiye. Maze uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekanwe bigaragaze ku mbaho, kugira ngo ubisomye abyihutire, kuko ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Imana ishimwe cyane. Reka dusome no mu Itangiriro, igitabo cy'Itangiriro, ibice 18, duhere ku murongo waho wa 12. Haravuga ngo Sara asekera mu mutima ati, ko maze gukecura nzanezerwa ntyo kandi umutware wanjye akabashaje. Uwiteka abaza Aburahamu ati, ni iki gisekeje Sara? Akibaza ati, ni ukuri koko nzabyara nkecuye? 14. Harikinanira Uwiteka se mu gihe cyashyizweho? Igihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho Sara abyara umuhungu. Imana ishimwe cyane. Dusoreze mu bice 21 by'Itangiriro, umurongo wa 1 n'uwa 2. Haravuga ngo Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Sara asama inda ya Aburahamu ashaje, babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana numvisha umwuka yashyize kuri njyewe. Ijambo rivuga ngo igihe cy'Imana. Ndashaka ko tuganira ku gihe cy'Imana. Iyi Imana iduha amasezerano, itubwira ko izatugirira neza. Nzaguha umugisha, nzakubakira urugo, nzaguha inzu. Ariko ntabwo igipresiza ngo ivuge ngo nzabikora muri iki gihe runaka. Ivuga ko izabikora, ariko ntivuga igihe izabikoreramo. Rero ari ikintu kijya kigorana mu buzima busanzwe. Gutegereza ni ikintu kigorana, ni ikintu kivuna. Uzareba ivuganye n'umuntu akakubwira ngo tuze guhurira aha ngaha igihe n'iki ngiki, iyo uhageze ku gihe yaguhaye kikarenga atarakugeraho, biratinda. Rimwe na rimwe akomeza kuguhamagara, ndaje, ndi hafi kukugeraho. Hari igihe bakubwiza ukuri, hari n'igihe bakubeshya. Urarambirwa mu mutima, hari n'igihe kigera ukagenda uwo wari utegereje utamubonye. Bivuze ngo ubabara inshuro zirenze 2. Icyambere igihe wategereje, ikindi cya kabiri no kuba ugiye none utabonye uwo ushaka kandi wanategereje igihe kirenze icyo wakagombye gutegereza. Bivuze ngo ni ibintu bigoranye. Ariko hari icyo nakuyemo hano. Nubwo uyu muntu birangiye utamubonye, nubwo wamutegereje bigatinda, ariko basi we mwavuganaga, wamuhamagaraga akakwitaba, wamwandikira akagusubiza, bikakuremamo icyizere yuko muri buze kubonana. Noneho rero iyi Imana ivuze ngo nzakugirira gutya, rimwe na rimwe hari igihe ikubwira ukagira ngo buracya byabaye, cyangwa ukagira ngo biraba muri uwo mwaka. Bikubwiye birashoboka ko byaba muri uwo mwaka, ariko hari n'igihe bikubwira ugasanga muri uwo mwaka ntibibaye. Noneho iyo umwaka urangiye wari ubyize muri uwo mwaka, mukurikiyeho ujya gusenga ubaza Imana, Mana kubera iki bitagenze gutya? Hari igihe usenga igaceceka ikakwihorera. Ntabwo bimeze nka kwa kundi uhamagara umuntu umubwira ngo ko watinze, aho batinde hafi kugeraho ugasenga. Hari igihe usenga ntivuge, kandi ikareka kuvuga. Wari ukeneye kwivuga ngo basi wongere wumve niba koko gahunda yo kugira neza igikomeje. Twasomye ijambo ry'Imana muri Habakuki ryavuze ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira. Azaba ahagaze ku munara, ariko atameze nk'umuntu udafite gahunda. Azaba afite icyo arindiriye. Aho ndindira aravuga ngo nzarangaguza ndeba aho ari, numve kubw'icyo namuganyiye. Hepfo aravuga ngo ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho. Aravuga ngo ariko naho byatinda ubitegereze, kuza ko bizaza ntabwo bizahera. Muri make hari ibintu byerekanwe, hari ibintu Imana yagambiriye mu mutima, igambirira ko izagira neza umuntu uwo ari we wese runaka. Ikavuga ngo nzaguha umugisha, nzakugiraho. Ariko bivuze ngo nubwo ivuze ibyo izakora, bifite igihe runaka byategekewe.
rero ndagira ngo tuganire kuri kino gihe cy'Imana. Niba hari ikintu kigusha abantu benshi, niba hari ikintu gica abantu intege, ni ugutegereza igihe. Kandi niba hari icyo dusabwa, ni ugutegereza. Nubwo bigoye, nubwo bisaba kwihangana, ariko turasabwa gutegereza. Kuko gutegereza niho ubutabazi buri. Iyo umuntu ananiwe kwihanganira gutegereza, hari igihe birangira atabonye ibyo yakagombye kubona, ko yabuze ikintu bita kwihangana. Habakuki havuze ngo nzahagarara ndangaguze numve, kandi nzaba ndindiriye icyo yambwiye. Aravuga ngo ibyerekanwe bifite igihe. Imana yaduhisha icyo gihe cyo kumenya icyo ari cyo. Yatubwiye ko izabikora, ariko ifite igihe yabigeneye, ntabwo yatubwiye icyo ari cyo. Ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda. Naho byatinda ubitegereze kuza ko bizaza, ntabwo bizahera. Uyu mugore banje gukomeza nkubwire ngo humura, igihe cy'Imana nikigera uzabona ibyo yakubwiye bisohoye. Iyo usomye inkuru za Yozefu mu Itangiriro, ukumva uburyo Yozefu yarose inzozi, ukumva inzira yanyuzemo kugira ngo agere kuri za nzozi, wumva ari inzira ndende. Ntabwo Imana yari inaniwe kuba yavuga ngo Yozefu nakubwiye ko uzayobora bene so ngo buke biba. Byarashobokaga, ariko kubera iki bitabaye? Byaravuzwe, ariko bifite n'igihe bigomba kuzasohorera. Bene data, mureke two kwihutisha igihe cy'Imana. Reka mbabwire, igihe cy'Imana ntabwo gisunikwa. Igihe cy'Imana ntabwo giterwa teobari, ntabwo cyihutishwa. Kubera iki? Iby'Imana yavuze yarabivuze, ariko yabivuze ifite n'igihe izabikorera. Rero reka mbibutse, ntabwo amasengesho y'iminsi 30 ntabwo ashobora gutebutsa igihe cy'Imana. Ngo uvuge ngo ndasenga ya 30, ngo kubera ko nyasenze ngo cy'Imana yambwiye kiri buze gutebuka. Kandi ijambo ryavuze ngo ibyerekanwe bifite igihe byategekewe. Gusa ikintu kinkomeza ni kimwe, ijambo ryavuze ngo byatinda byatebuka, ntabwo bizahera. Ushobora kuba utarabibonye mu mwaka washize 2019, n'uyu wa 20 ukaba wari wizeye ko bizagera mu kwa gatandatu utabibonye, nako kurarangiye. Ariko ndakubwira ngo nubwo utarabibona, igikuru ni kimwe, ntabwo bizahera. Umva uko ijambo ryavuze mu Itangiriro. Ijambo ryavuze ngo bamarayika bajya kwa Aburahamu, barabasura, barabakira. Bamaze kubakira bavuga ijambo, kandi iri jambo bavuze ijambo rijyanye n'icyo bashaka. Bari bakeneye urubyaro, bari bamaze igihe barutegereje, kandi Imana avuga ko izabaho urubyaro. Ariko dore imyaka ishize, umukecuru ageze naho acura, atakijya mu mihango y'abakobwa. Kandi nubwo atakijya mu mihango y'abakobwa, Imana iracyakomeje kurinda ijambo yavuze. Igihe kiragera, marayika araza, afata umwaka utaha nk'iki gihe muzabyara. Uyu mukecuru ngo amaze kubyumva, wumva uburyo igihe kigorana. Amaze kubyumva, areba igihe bimaze, Imana yarabivuze. Atangira kwibaza ati ese Imana nanone kubikora mu myaka ishize, ubu nibwo izabikora? Atangira gutekereza ku gihe gishize, abona iby'Imana yavuze bitagishobotse. Arebye imyaka agezemo, arebye imyaka umusaza agezemo, abona ntibizakunda. Hari igihe Imana itubwira ibintu, reka mbabwire kino kintu. Imana iyo ijya kuvuga, ntabwo ivuga ihereye ku byo dufite. Imana ivuga ihereye ku bushobozi ifite. Kuko mbibutse ko si ngombwa ko igira ikiheraho ivuga, niyo kidaharira kirema. Rero hari igihe Imana ikubwira ngo nzakugirira gutya, ugahita wibuka amashuri wize, ukibuka umuryango uvukamo, ukabona ntabwo bikunda. Ariko ndashimira Imana, iyo ijya kuvuga ntabwo ihera ku byidusanganye, iyo ijya kuvuga ihera ku bushobozi ifite. Imana ibwiye umukecuru ko agiye kubyara, atangira kubihuza n'imyaka afite, atangira kubihuza n'igihe gishize, abona ntibikunda. Aravuga ngo byashoboka gute ko ntakijya mu mihango y'abakobwa? Byashoboka gute ko umugabo wanjye ashaje? Mbe nibyo uri kuvuga ntago byashoboka. Abona ko bitakunda, kandi ntago twamurenganya. Impamvu zo kudakunda kwe zaragaragaraga. Ariko ndashimira Imana yo kabyara, si ngombwa ngo abantu bakibona ko bikunda. Kuko nibidafite ubuzima, Imana ijya ibifata ikabisubiza ubuzima. Kubigaragara imyaka yo kubyara umucyo yari yarayirengeje. Ariko umva ukuntu 18 havuze ngo mbese nubwo bimeze gutyo, bikaba bigoranye gutyo, hari ikinanira uwiteka mu gihe cyashyizweho. Uyu ni marayika wasubizaga uyu mukecuru wari utangiye kugaragaza impamvu zo kutabyara, impamvu zigaragaza yuko nta bitagishoboka.
aravuga ngo mbese harikinanira uwiteka mu gihe cyashyizweho. Bivuze ngo iyo ibintu bitarakunda si uko byananiranye, ahubwo bitegereje cya gihe cyashyizweho. Ibyo ubona bitarakunda si uko byananiranye, nta nubwo igihe cyarenze, ahubwo bitegereje cya gihe cyashyizweho. Niko Habakuki havuze ngo bifite igihe byategekewe, hari igihe byagenewe. Niba igihe kitaragera ubibona ko harenze, ntabwo hararenga, ahubwo igihe cy'uwiteka nicyo gitegerejwe. Marayika avuga ngo harikinanira uwiteka se mu gihe cyashyizweho. Uyu mugoroba naje kubwira ngo humura, igihe cy'uwiteka nikigera bizaba utashyizemo imbaraga. Reka nifashishe urugero rw'umubyeyi ugiye kubyara. Umubyeyi atwise amezi 9. Iyo igihe cyo kuvuka k'umwana kigeze, ababyeyi murabizi, hari umubyeyi ujya ukoma kunda ngo abwire umwana ngo amezi 9 aragize none sohoka. Ntawe umwana amenya ko igihe cyo kuvuka kigeze, agafata pozisiyo, yewe nta n'umurangira inzira anyuramo, kuko igihe cyageze amenya aho agomba kuvukira, amenya ko akwiye gufata pozisiyo yo kuvuka, kubera igihe cyo kuvuka cyageze. Hatabayeho ibindi bibazo, nta mwana ufata pozisiyo yo kuvuka mu mezi 6, oya, kereka iyo habaye ikibazo. Ariko bivuze ngo kubera ko amezi 9 yageze, kubera ko igihe cyo kuvuka k'umwana cyageze, amenya ko igihe cyageze, yarangiza agafata pozisiyo yo kuvuka. Nicyo gihe cy'Imana. Iyo igihe cy'Imana cyageze, bimwe wasengeye bikanga, bimwe wagerageje ko ntibikunda, iyo igihe kigeze ntumenye ukuntu bigenze, ntumenye inzira biciyemo, ubona byabaye. Kubera iki? Ibyerekana bifite igihe byategekewe. Itangiriro 21 umurongo wa 1 n'uwa 2 havuze ngo igihe Imana yabwiye Sara kigeze. Igihe Imana yabwiye Sara kigeze, asama inda y'umwana w'umuhungu nk'uko Imana yabivuze. Igihe Imana yabwiye Sara kigeze. Ndagira ngo mabwire ku kintu cyitwa igihe. Niba hari ikintu kivunya abakristo, niba hari ikintu kivunya amasezerano, ni ikintu cyitwa igihe. Kandi niba hari ikintu dusabwa gutegereza ni igihe. Igihe kigutuza aho gishaka, igihe kigutuza muri karitsiye gishaka, igihe kikwambika uko gishaka, igihe kigutegeka ibyo urya, igihe kigutegeka imodoka ugendamo. Mbibutse ko ibintu byose bikorwa n'igihe. Igihe gishobora kukwicaza ku ntebe y'imbere, ejo kikakujyana inyuma. Igihe ejo cyakuvana inyuma kikakuzana imbere. Reka mbibutse ko igihe nicyo kitugenera ubuzima dukwiye kubamo. Noneho twe tukagena uburyo dukontorora cya gihe turimo, ariko igihe kitugenera ubuzima dukwiye kubamo. Ntabwo wabihindura igihe kitarabihindura. Niyo mpamvu ushobora kumva uyu munsi umuntu igihe cyamugize uciriritse, ejo ugasanga igihe cyamugize ukomeye. Mwibuke Morodekayi, igihe kimwe kigeze kimwicaza ku irembo, igihe kimushyira ku irembo akora akazi gasuzuguritse, ikindi gihe kiramuzamura kimutambagiza umuruho. Mwibuke Esiteri uburyo yari imfubyi adafite epfo na ruguru, ariko igihe kimuvanye ku bupfubyi kimugize umwamikazi. N'abandi igihe nicyo kibikora. Nigeze mbwira abantu ngo umuntu nagusuzugura kubera umwanya arimo, akagusuzugura kubera ubuzima bayemo, ujye umutega igihe gitanga igisubizo gikwiriye. Igihe gifata uwari hejuru kikamushyira hasi, gigafata uwari hasi kikamushyira hejuru. Nicyo gihe turi kuvuga. Wigira ubwoba, biracyashoboka. Ugihumeka birashoboka. Igikuru ni kimwe, bifite igihe byategekewe. Ijambo ngo igihe Imana yabwiye Sara kigeze, asama inda y'umwana w'umuhungu. Nta tariki yari igeze imubwira, nta kwezi, ariko igihe cy'Imana kigeze, imenya ko kigeze, arasama kuko atari yarasamye imbere. Nuko igihe cyari kitaragera. Ntago birisobanura detaye ngo ivuge ngo hari ubundi bwenge Aburahamu yakoresheje, hari izindi imbaraga oya. Nuko igihe kigeze birikora, biba automatic, ntago bigorana. Impamvu uvunika ntibyemere nuko igihe cyabyo kitaragera. Uyu munsi yavuye ngo bifite igihe byategekewe iby'Imana yakubwiye. Iyo abantu bagiye mu isoko, buri muntu wese ahahira ahantu hajyanye n'ubushobozi bwe. Kandi mbibutse ko hari igihe kikubwira ngo iryo soko si iryawe, igihe kigutegeka isoko uhahiramo.
ukajya mu isoko harimo ibintu bitandukanye, ugasanga harimo inyanya nzima n'izamenetse, igihe kikakubwira ngo ariko ntago wemerewe kugura inyanya ziri VIP. Oya, igihe kikagutegeka kugura inyanya z'ikimene, ukavuga ngo ni mu inyanya kubera icyo uguze z'ikimene si uko ari zo ukunze, ni uko igihe ari cyo kiri kugutegeka. Ukajya kuri bushira ati mu imifupa n'iryoshye isombe. Oya, ntago ari byo, ahubwo igihe kiragutegeka guhaha gutyo. Igihe kikakubwira ngo tega moto kuko ntaho ufite ibyo gutega taxi voiture. Igihe kikakubwira ngo jya kutonda umurongo. Igihe kikugenera ubuzima ukwiye kubamo. Ntabwo uyu munsi sinzi aho igihe kigutuje, sinzi igihe aho kikugeneye kuba, ariko reka mbabwire uyu mugoroba ngo birashoboka, aya masaha birashoboka kuko tutazi icyo ari cyo. Twahureje umbwira ngo igihe cyanjye cyageze, amateka yanjye yahindutse. Kubera iki? Imana yaduhishe kumenya icyo gihe kizwi n'Imana. Niyo mpamvu tugomba gusabwa kwihangana no gutegereza, kuko iyi saha cyagutungura, ejo cyagutungura, watungurwa nacyo. Ijambo ryavuze ngo igihe Imana yabwiye Sara kigeze, asama inda y'umwana w'umuhungu. Hari ikinanira uwiteka se mu gihe cyashyizweho? Ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda, naho byatinda ubitegereze kuza ko bizaza ntibizahera. Kubera iki? Hari igihe Imana yabigeneye. Yosefu nawe nababwiyeho, Yosefu Imana imubwira ko azayobora bene se binyuze mu nzozi, arota imiba 11 imwikubita imbere, akabona inyenyeri. Ntabwo ajya kubirota, ntabwo Imana yamubwiye ngo ibyo urose bizaba muri iki gihe. Yarose inzozi azibwira bene se, ariko nubwo azirose Imana yagennye igihe bizasohorera. Kandi mbibutse ko mu nzozi Yosefu yarose ntabwo yigeze arota ajya muri gereza, ntabwo yigeze arota abeshyerwa. Kubera iki? Hari igihe Imana itubwira i Kanani ariko ntivuge ubutayu. Muri make tugomba kumenya ko tujya i Kanani tugomba kunyura mu butayu. Niyo mpamvu Luka 1:80 yaravuze ngo uwo mwana arakuragwiza imbaraga z'umutima. Izi mbaraga z'umutima ni izizatuvanaho Imana yavugiye, zitugezaho Imana izasohoreza, zitugeza kuri cya gihe Imana yagennye. Ariko dore Yosefu, reka tuze tureba ahantu hagera nko muri 7. Yosefu igihe cyamunyujije. Yosefu igihe kimuvanye mu biganza bya se wamukundaga, igihe kimuvanye mu biganza bya se kimuhereje ibiganza bya bene se batamukunda. Igihe kimuvanye mu biganza bya bene se kimushyize mu rwobo. Igihe kimuvanye mu rwobo kimuhaye Abishimayeli baramuguze. Igihe kimuvanye mu biganza by'Abishimayeli kimujyanye mu isoko. Igihe kimuvanye mu isoko kimujyanye kwa muka Potifari ajya gukora akazi ko mu rugo. Igihe kimuvanye kwa muka Potifari kimujyanye muri gereza. Nyumvira aho hantu igihe cyagiye kinyuza Yosefu, kandi ntago byabaye mu kwezi kumwe, ntago byabaye mu mezi 2, byabaye mu gihe runaka. Ariko nubwo ari kunyura aho ngaho, Imana ifite igihe yagennye za nzozi zizasohorera. Igihe kiza kugera aba muri gereza, uburyo yasanzemo abari baravuye ibwami bakarota inzozi akazisobanura. Igihe kimubesheje muri gereza, igihe kiza kugera kimuvana muri gereza kimuhereza ibiganza bya Farawo. Igihe kimuvana mu biganza bya Farawo kimwicaza ku ntebe, icy'Imana yavuze kirasohora. Nawe nyumvira aho igihe nimvuga aho igihe kinyujije Yosefu, wibuka aho kiri kukunyuza cyangwa wibuka aho cyakunyujije. Ntugire ngo kunyura aho ngaho birahindura iby'Imana yavuze, ahubwo nuko igihe Imana yagennye kitarasohora. Ndagira ngo mbabwire mbakomeza, mbabwire ngo nimukomere, ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho, kandi naho byatinda ubitegereze, icy'Imana yavuze ntabwo kizahera, ahubwo igihe Imana yavuze nikigera bizaba. Niko mwitangira yavuze ngo hari ikinanira uwiteka se mu gihe cyashyizweho. Ibyo ubona bikomeye nuko igihe cy'uwiteka kitaragera. Ibyo ngibyo ubona nta nzira nuko igihe cyashyizweho. Uvuga ngo maze imyaka nta kazi, ni igihe kitaragera. Nikigera bazaguhamagara utanadepoje, nikigera uzahamagara bazahamagara. Ntabwo bisaba ko uzaba ufitemo mwene wanyu, igihe kigutambutsa aho abandi batatambuka, igihe kikwicaza ahantu utakwicazwa n'imiryango yanyu. Reka mbabwire ngo ibyereka mufite byategekewe ntabwo bizatinda, naho byatinda ubitegereze kuza ko bizaza ntabwo bizahera. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza.
ndagira ngo mbabwire nanjye ubabwira ibi ngibi hari aho igihe cyanyujije n'uyu munsi hari aho kikinyuza. Mu gice cya kabiri cyacu tuzazamo tubaha ubuhamya tubabwira ko hari aho igihe cyatunyujije. ngewe nabaye mayibobo, nari mayibobo 2008, icyo gihe nakinyuzemo. nabaye imfubyi mfite imyaka 7, icyo gihe nyinyuramo. Imana yandokoye 94, abandi bapfa mbireba, Imana irandokoye, icyo gihe nyinyuramo. nakoze ubukwe mfite 1000 kuri popirere cyonyine, nta kindi kintu mfite, icyo gihe nyinyuramo. uyu munsi hari aho igihe kinkiza, ariko hari naho cyanyujije. mwibutse ko rero ntugire ubwo bugira ngo aho uri uzahaguma. hoya, ni igihe kiri kuhakunyuza. hari undi munsi kizagutereka ahandi hantu, ukibona ahantu ukavuga ngo kweri ni igihe cyari kitaragera. ukomere umutima, ntucike intege, usubiremo imbaraga, umenye ngo ibitaraba si uko byananiranye, ahubwo ni uko igihe cyabyo kitaragera. reka dusenge Imana, tubwire Imana ngo Mana twambike imbaraga, dushoboze. ni ibiki byadufasha gutegereza kino gihe cy'Imana? reka mvuge mu bintu yenda nka 2. icya mbere, turasabwa gutunga ikintu bita kwihangana. iyo umuntu ategereje asabwa kwihangana. iyo umuntu atihangana, rimwe na rimwe birangira atabonye ibyo yategereje igihe kirekire. ariko mu bintu byadushoboza ni ukwihangana. umva uko biri, buravuga ngo hahirwa uwihangana ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba. hahirwa uwihanganira, bivuze ngo harazamo ikintu bita kwihangana. ntiwategereza utagira kwihangana ngo bikunde. iyo umuntu ategereje rero agomba gutunga impano bita kwihangana. icya kabiri, kugira ngo ushobore gutegereza kino gihe ugomba kugira ibihe byinshi byo gusenga, kuko kwihangana niho wagutunga utaba imbere y'Imana kenshi. mbifurije gutunga ikintu bita kwihangana mu gihe utegereje cya gihe Imana yagennye. icya kabiri, mbifurije gutunga ibihe byinshi byo gusenga no kuba imbere y'Imana, kuko Pawulo yaravuze ngo ntabwo twabyishoboza, ahubwo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana, mu gihe tugitegereje cya gihe wagennye, duha icyo kwihangana, duha imbaraga zo kwihangana. mu gihe tugitegereje cya gihe wagennye, duha imbaraga zo kuba imbere yawe, kugira ngo cya gihe kizasohore tukiri mu buntu bwawe. tugiye gusenga Imana, kuko tuzi ko tutabyishoboza, dusaba Imana ibidushoboza. ariko igihe urimo ntuhagarike umutima, ntugire ngo byararangiye, ni uko igihe cy'uwiteka kitaragera. kandi turaza kubwira Imana idushoboze kumenya uko twitwara muri icyo gihe. kibaye cyiza, kibaye kibi, Imana ikwigishe kumenya uko ucyitwaramo kugira ngo uzakivemo amahoro. hari igihe kiba ari cyiza, abantu benshi bakakigwamo. hari igihe Imana itabara umuntu ibihe byiza yabigeramo, ugasanga nibwo atangiye guhemukira Imana. Imana igufashe umenye uko witwara muri icyo gihe kizi guteretsemo. kuki Imana yahoraga ibwira Abisirayeli ngo nimara kurya mugahaga ntimuzibagirwe, igihe cy'inzara kirangiye ntimuzibagirwe yuko mwashonje. Imana idusaba kumenya uko twitwara muri icyo gihe cyiza, ndetse n'igihe kitaraba cyiza twamenya uko tukitwaramo. ibyo bihe byose tukabivamo tugikiranuka. reka dusenga Imana. uri Imana nziza kandi uri Imana ikomeye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe. shoboza buri muntu wese uteze amatwi iri jambo gutunga impano yitwa kwihangana. dusanze ko gutegereza bisaba kwihangana, kandi bigasaba gutunga imbaraga zo gusenga no kuba imbere yawe kenshi. dushoboza ibyo ngibyo kugira ngo igihe cyawe kizasohore tukiri mu buntu bwawe tugikiranuka. ikindi, twigishe kumenya uko twitwara muri ibyo bihe kugira ngo tutazatukisha izina ryawe. ndagushimiye ko ubyumvishe, kandi ko uri Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zawe ziri kandi zidukoreramo. ndagushimiye ko ubyumvishe, ni mu izina rya Yesu Kristo urakoze. amen.